ubwo ako mu ijoro rya mbere twaraye ari kumata ibibazo ngo nimba naramuciye inyuma yavuze ngo hano undabawi cerura cyankunda tavuga iti icyo kintu n'ikibazo nyabacyumbajije ubwo ngubwo ahita ajya haravuga reba waje kunanga n'ubyo namamagara basi yawe wanamamagara kuko njyewe nashiragamo inzu y'igihumbi agahita ashira duma nkavuga amafaranga igihumbi ntabwo ari itatu waje ako kanya muri iryo joro umudiyasipora atamamagara arambwira ngo iposha rye ryarihindutse akansigira ibihumbi bitanu bwa mbere yansigira ibihumbi bitanu biranungura nkajya nanga kubyemera niba bwa mbere yansigira aramwe si aya mafaranga nayiki ngira ngo nayo umuntu uri buze nkayamuha kuri ubu hamwe na Vestine Protax mwongeye kwitabwaho aho Augustine Muganga uzwi nka Vestine ari kubafasha kwa applying amataxi ku buryo bworoshye kandi bwihuse ndetse kandi hamwe na Augustine Muganga reka twibutse ko tugufasha gutura mu nzu ijyanye n'ibyifuzo byawe cyane ko tunagufasha kugura inzu wifuza ndetse no kugurisha inzu yawe si byo gusa kandi tugufasha no kubona insurance inzu yawe ndetse na insurance imodoka yawe reka kandi nkubwire ko tugufasha no kwiga imodoka mu gihe gito ndetse kandi mu gihe wahuye n'ikibazo cyo gutakaza agafunguzo kawe ibyo nabyo tubigufashamo mu kanya nk'ako guhumbya ku bindi bisobanuro duhamagara kuri nimero ya telefone 502-762-4669 cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero ya telefone 0792-98-8240 Vestine Protax ni mutugane tubafashe dukora muri Louisville Kentucky nawe byumve gufata brand y'abandi ukayikuraho ugashyiraho brand yawe ukoresha amazi 700 amacupa 700 amazi amazi amwe agura ngahe mu Rwanda uyaguze kuri botike hano kuri botike ni 800 amazi 700 so 800 times 700 okay turafata igihe bijya muri iyo mibare dumba twagiye bijya muri iyo mibare ndashaka kutubimenya ntabwo nshaka none se ko nabonye abantu baguhora nimba baguhora imijinya bifite yabo cyangwa se ubukene bifitiye bakaza kubiguhura kandi nta muntu njya nima abashe bangezeho ngewe turasangira nsi nima babanura imijinya yabo ngewe si byo twajya ariko amazi numva nawe aheza ashobora kugera muri miliyoni 3 oya nagageramo aho ngaho hose ariko nabyo birahenze nyine si byo fata keke yo sindi butinye kuyavuganwa 1500 si byo keke nivaho ushireho cita magiki akibihumbi 400 ngo cita magiki akibihumbi 400 ku muntu w'inshuti ye nkanje n'ubuntu na muntu wigeze ukora mu biboro byanjye ku buntu uretse Rufonsina wanwerere kandi byurumva yarabyishuye wanwerereye sound ku mugabo wakora sound yitwa Janvier aravuga ati twebwe rero nta kintu tuzagufasha kugutwerera sound ariko umugabo we yaramwishyuye nawe umva nta kintu cy'umuntu cyajya ariko amafaranga undi ariko yanwerera bayagiramo sound si byo icyo kintu cyonyine cyari nigeze nkuraho amafaranga yanjye sound nanabashimira ko Brian yaraje arambwira ati sound yari nziza ubukwe bwanjye bwamushimira ko ngo yacuranze yumva sound ko ikomeze neza umva ko bamaye nawe ibintu byiza kabisa bya mbere na mbere ushireho imyenda ndumva njyewe imyenda turimo turinjira muri 2022 twagiye nyine imyenda umuntu abantu umugeni yambarwa n'abantu 6 umuntu yambarwa n'abantu 6 njyewe nambarwe n'abantu 12 bro ku mukobwa 12 no ku muhungu 12 sa 24 ndi bwambike njyewe ahandi makwe barambwiye ngo abakobwa ngo bikoresheza makeup nawe ati oya ntabwo nshaka umuntu uraza mu bukwe bwanjye kuko harya mwatungura umuntu ari gukoreshereza makeup ugasanga n'amafaranga afite turi kugendana Bruce Mudadana arimo aragukurikira guhaye peace ngo wakoze ubukwe bwiza merci ndanamufana cyane arabizi buriya Bruce Mudadana niwe muhanzi nkunda nyine mu bahanzi bose bo mu Rwanda ndabona yitwa Sound of Peace abantu njye na Bruce Mudadana tugiye kuzajya twikorera ubulive bwacu kuri TikTok so abantu mugiye kuri TikTok ntabwo muzongera kutubona njye na Bruce Mudadana hano kuri Instagram tujya dukora live kuri TikTok kandi zizaba ziri mu cyongereza sinibagirwa no Danny Correction ni we watwanditse mu tipe twa Danny Correction arambwira ngo
ubukwe bwa mirongo inani na batandatu byaba byakabije bakaba umunani. Ibyo bintu biraza kuguhenda, biraza kunyongera amafaranga. Ndamenye okay, njyewe rero ntabwo ndi bugambi ndi bije kosoro bari bunyambarire ngo n'urugero ngo nyambo ntanyambarire. Icyo gihe araza kwibaza impamvu namwambariye kandi soroba atanyambariye kandi soroba yanyambariye. Ndavuga rero inshuti zanjye zose zigomba kunyambarira za hafi, ariko pana ku nshuti mfite ni nyinshi za hafi zimwe nyine duhorana buri munsi. Aravuga ati ushaka abanga, ati njye nshaka 12. Ku mukobwa 12 ati ayo mafaranga urumva ko agiye kwikuba kabiri, ariko abantu bari bari bataratu bagiye kuba mu murenge. Ndamubwiye ni wowe ya njyewe nimba ari byo ndi bushaka mubikore gutyo. Okay, byabanje no kubagura babiri ari n'andi makanzu badoze ngura ibitambaro ubundi bushyashya. Bavuga ati ntabwo ibyo dusanzwe tumenye inama ni ubwo gambe tubonye umuntu wambarirwa n'abantu 12 ngo baradusaba ko tugura indi bitambaro tukagira. Uzi impamvu Bruce Melody ari hano? Ubukwe bwamunaniye. Oya ntabwo bwamunaniye, ubwo ni uko igihe cyo kubukora kitaragera. Ubwo umukungu wanjye byaranze yaguze n'imodoka. We yiguriyemo imodoka, we yiguriyemo imodoka. Ngiye icyo nahembabaye cyari ubukwe bro, nari ndambiye kujya abantu bambwira. Yaguzemo Brabus. Uretse n'icyababaye, ngiye nari ndambiye kujya abantu bambwira ngo ntabwo ngo bambuke ngo ntabwo ari buze kunsura kuko ngo narakora indowa ngo ntabwo ekirike nari birambiwe. Ariko mu basiramu, ni uko abantu batazi ubusiramu idini batayumva. Uva cyaro kingo ni yicare yige. Nuko abantu batumva idini y'abasiramu, ariko idini y'abasiramu ewana kubaho umugore kuba utara murongo ye ni ikibazo kabisa. Ahubwo rero kiruki yese ambwira yarabaga kandi atumva ngo ntange ngo uno mwaka rero warabinyibwiye ngo uvuyemo uno mwaka uhita ushaka. Yambwiye ngo vuba, nanjye ni vuba. Babiri abantu babiri badukurikiranye hano, nta kindi badukurikiranyeho ni uko ubukwe bwabananiye. Niba nanjye narakukanye aya nibanze banumve ukuntu waba utoroshye batanagira ngo bamunoroshye. Reka twagiye ubwo ngiye ndi kugira buresa aze kugenda bara kuko nabanyarwanda ngo ni za Zimbabwe se ngo ni za maki bro. Ngiyewe niyo nakora ubukwe mana ndumba na nahaye umugore wanjye isezerano igihe dutandukana batwirukanye mu mazu urukumva mwereje ubugande. Wigeze kumwohereza ubugande? Nigeze nyine byaranze burundu, noneho biragenda biranga dubiranga abantu batangiye kujya baza bagasora ibintu mu nzu. Icyo genda byibuka bari bamaze gusoramo intebe, basigaje gusoramo matera. Ndavuga ati none si yaryama kuki? Ndi umuntu ndamwihanganisha. Icyo genda nabyibuka intebe Dave niwe waje kuzigura. Dave uradukenera muri filimi magenomet bro, aho ngira ngo izi ntebe nyine bazitwarira amafaranga makeya, waje ukazigura byuze ngasabura mu 10,000. Aramfasha ajya gutira amafaranga, nayo amafaranga yari afite yarayagujije, araza arazigura ngira ngo nawe azigurishije ejo bundi. Nari mfite n'intebe nziza zinakomeye, nanjye nari naraguze niba ari 5,000. Nabazindiye ejo bundi ubuzima butangiye guhinduka, nyine basigaye nabo bafata ibiceri inarimwe. Ibyo bivaho madamu none mbonye basigaje gukuramo n'amatera mu nzu, kuko nari mfite abantu amadeni batangiye kujya utwaye ifoko, utwaye televiziyo, utwaye DVD. Twarebaga no kuri DVD amafurati ataranabahungira ngo yari ahari make abantu bayatunze ari abakire gusa. Yego, nibwo nahise mfata mbwira madamu rero ugiye guhamagara mama y'Ubugande icyo gihe ataragiye i Burayi. Ndabonye rero ugiye guhamagara mama umubwire yuko wambuze. Mama yari abizi ko nyine njya undi muntu ukunda guhiga bya dare, yavuga ati byanze bikunze gifite ikintu cyaheze nabi. Si byagenze gute? Simbizi njye maze iminsi nk'itatu namubona adataha hano muri karitsiye yari amafaranga y'abandi nyine baramuhiga. Mama arambye ati ntari bingwino mitamira kuri boutique ya mbere. No muri boutique baranyizeraga mera boutique ya mbere mbaka igihumbi boutique yose natsi igihumbi inkusanya amafaranga 15,000. Nagira mugura igikapu 750,000, nta n'igikapu nagiraga icyo gihe, kuko imyenda yashiraga mu gitenge akazinga imyenda nyine akazirika. Mpita mwohereza Ubugande tujya muri bisi Nyabugogo. Arihe wabari ukamubwira akazi sheri babe mavi where's your mom go and call her. Urukumva umwana we muvuga n'icyongereza se? Oya twagiye ibyo bivemo sana.
nanjye ndi injajwa. Ubwo noneho mugeza muri bisi Nyabugogo ari kurira bya atari nyine wumva nayo musebeje pera yimusebeje kumana uzano yari ihanganye inzara you know kujyana naho none na kwa kundi turi kumwe nyabyo byari bimutwaye dusonje ubwo kutwara Uganda uhunga abantu uhunga amaso y'abantu nibabona ubukene mwibereyemo ndanyije mbonye kuna ariko none baze ko yarimo ararira none abantu kujya batureba ngije ngira ngo abantu bari kumenya ibyabaye. Okay, nari nagiye kukumva nyine mu mutwe byivanze kubera nanjye nari ngibutse neza. Oya nuririre kuri live. Ya nago ndiburire bro, ndago ndiburire. No, abantu ba icyo gihe abantu barimo baratureba bya hatari nyine ngire ngagira ubwoba ngagira ngo bamenye banyu by'ibifuti nakoze byose byo kubona na abantu bari kuza bose nyanyira nibyo bari kwitekereza kumwe bari kureba nyine turi kurira turi mu biki arazirambiye ngo sinzamuca inyuma ngo ngano ngo mwoheje ngo kandi ngo nanjye ngo nzaziva ngo mamusange ntamubwira ni ntabwo nzaguca inyuma. Amagambo yakubwiye urimo umugejeje kuri bisi agenda nayo ngayo nyine ngo nuzamuke inyuma kandi ugire vuba umusanga y'Uganda. Yari afite umwana icyo gihe. Yari afite umwana yari muto afite mu mwaka n'amezi. Mbese wamwohereza Uganda n'umwana? Yego. Yagiye gusanga nde? Yagiye gusanga mama. Wow. Noneho ibyo bivaho. Yagiye gusanga mama wawe. Dore ngo yaje bereko byumva humura. Ya ndikumusobanurira wajyaga i Buganda ufungura muryango ndangije arambwira nyine akajya yumva afite ubwoba nyine kumva nyine nubwo bwa mbere agiye nyine yo mu mahanga nubwo bwa mbere yaravuye muri Nyamirambo agiye no mu ntara ubwabyo ngira ngo we yari ifashe nyine ati yijyana i Buganda n'umwana ari bwa mbere agiye mu mahanga. Arambira nyine bagira ubwoba n'abatishije mfite ubwoba iwanyu nyine simbamenyereye umuhanga simbamenyereye ndajyayo gute nyine ndetse umuntu araguhamagara ukamukupa kongera ntabwo abibona ko uri kumukupa kwezi bijya bimbaho cyane bijya bimbaho. No, sorry, ndabyanze bitangiye kunkurura nyine ariko ntago biri bunkurure. Ukupye ahita abigukuramo. Ahita abigukuramo umuje nyine isoza bihita bivamo. Aramfashije ahubwo kuko nari burire pe ku cyo gihe byaranunze bya atari. Ndangije niho namuhereye isezerano ry'uko byanze bikunze. Ndamwitishije wowe mfashe ugende urabona byanze. Aho yina nzi gusebera nyine mu maso yawe mbabara icyo kintu cy'ikintu nshaka kundinda basi nimba unkunda mfasha nyine sinsire mu maso yawe ngo ngire ko ngukunda ngo nibyo gusiba ngo nibiki ko twasangiye ubusa n'ubundi urajya kubahe wowe yari afite impungenge zawe ndajya kuba nati ngiye rero ndahita ngenda nsubira mu rugo ngo urishe no kutuntu duke dusigaye nkoheza amafaranga nsubire kuba kwa nyogokuru wanjye uranye ukuru wanjye Regis DPG ndakubrutse ngo yaravuze ko yaranduwe live yacu ni igicucu hari abantu 900 bose yarambiwe gute n'abanyezari mu ngabo ni byaguze nk'uwo muntu nge ndizera ko umuntu wese byibuze utekereza akavuga ati bano bantu ibintu bari kuvuga ndabikuramo iki ndabibyaza iki ni kontinje ndi kwizera ntabwo umuntu wese uri hano ari hano kubwo ubusa pe ndanabashimira ubwo ibyo bivaho rero ahamya ngo ese ngiye ko twajyanye mu bibi urajya kuba nawe tugenda mara kugurisha ibintu byose mitenje kuba kubanya gukora noneho yumva ntabwo ari kubyumva neza
sa bisi bacije bisi eh umko bitu mu icarafata cyane yanga kundikura ubundi ngwaje tukajyana bati nacyo ndi bugiye gukora aho ngaho ko ningena no baravuga ko nahunze ko nari tabana madeni baravuga ko nahunze ngiye kugenda subira yo mbishure nimara kubishura se singubese nzaza gukorera mbona naga ari kubyumva neza ndavuga kigereka rwasirika ngo iki kintu dutandukanyejwe n'ubukene dutandukanyejwe n'ubukene ariko singubeshe kwizina ndamunara muri singubeshe nago tuzahora turabakene kandi dutandukanyejwe n'ubukene ariko ntago tuzahora turabakene nago tuzahora turabakene ukije ubukene bwese bw'umwanzi wanjye Damian rero mu gutandukanya n'umuntu ukunda kuri ubu rwego ya ari nawe mwenye rero urabarize nanjye ndakona nanjye ndi kurira ariko ngiye kurira kwanjye nyamara yashingaga mu maso gusa ntago nigeze imanurije Sylvie okay naje urukumva ubwo ndabwira ni rero uko byagenda kose Sherine icyo byansaba cyose aya marira nkurijije kuko ndi arumwe amurije twatwibaniraga mu kene nacu bitwaye nigera mu buryo kukina ibirya barezi bro ni nabyo byanyenishije icyo gihe naze kujya mu buryo barezi ukano kanya mbandika power danger ubwo bivaho ndabwira ni rero uko byagenda kose aya marira nkurijije nzaya guhoza sinzi ngo bizamfata bizansaba iki bizansaba izihe imbaraga ariko icyo bizansaba cyose Sherine ndabizi ndakubabaje ariko icyo byansaba cyose aya marira nzaya guhoza arambe suza yamoza gute ndamenye ati simbizi nyine gusa nzi ko nyine ikidutandukaje ari ubukene ngiye gukora uko nshoboye kose tuzongera guhura gura nkoza ya marira nkurijije bahita ba igu bisi barimo barayatse baramaze kuyatsa bategereje ko abantu bose bari kubagenda babamuri udutike nyine nubwo bisi ahita gahaguruka ndahagara ndayireba bari kugenda none usigana ubwoba kumva umuntu woheje mu mahanga ataha ubwa mbere agiyeyo nyine nsigana icyo kibazo nirirwanye ubwoba mvuga ntegereje telefone irambwira ngo just yagezeyo gusa ko navuga tushobora kugenda bakamwibira mu nzira ashobora kugenda nirirwanye ubwoba mu buzima bisi yago kandi icyo gihe amabisi wajya Uganda yajyaga zagwari ngo zajya zikora amatsinda nuzi ikintu cyanunze ari uzi ko byari boro bajya bakina muri filime ngo nk'umuntu yicaye akumbuye umuntu ngo akajya amubona ngo amashusho yiwe ntabwo uri kumubona nyine komputeri cyangwa undi bakubwira ngo ndasinzira ngo ibitotsi nkabibura ngo cyangwa nyine nkumara mu nzozi nageze mu rugo nkajya numva umupeto wanjye ari gukina muri saro kandi adahari bagiye nicara ntabwo nari maze imyaka nk'ingahe mbana n'umugore numva nyine nta kintu ndi kubura nyine tu muri njyewe none nakwibuka ko n'ibintu byose ari njye witeje numva ndasebye nkumva nyine numva mbaye imbwa reka mbivuge gutyo tuko narabitekereje pe none ikindi kintu cyambabaje ni ukuntu nagurishije ibintu byose nafashe gufata matera ndayagurisha matera icyo gihe bikaba yamaye 7 Selemani we wadodaga inkweto Sereki yamaye 7 matera mitafata akabati ni kwa tonike bakaguza akabati k'ibyoma kacu kira ongera wicare kwa kundi tumureba ajya mu fridge ryama ku ngabo muho urikumva du ubwo akabati mu ndakugurishije n'amasari ndayagurishije buri kimwe cyose zigana imyenda uguze igisebo cyo gusubira kwa nyogo kuri rusasa nari umuntu w'umugabo ufite urugo ngo ngiye gusubira kwa pro birabanza biranonda byatari icyo gihe nasigaranye umukeka we ntabwo nawugurishije nasasheho imyenda nyine yanjye nyiraraho icyo gihe sinava mu nzu ibiceri nayo ifite rero mpita mbyohereza madamu ubwo yari amaze kumbwira nyine ko yahageze numva natekanye nta kibazo mubaza ukuntu mama yavuze yamugusanga nyine ko yambuze mama ntiyabigira intambara icyo gihe naryamye umukeka n'imyenda yanjye ndabyibuka nabuze ndi gutekereza ko ndajya kujya kwa nyogokuru mubwira nyine ngo urugo rwananiye ngo madamu namwohereje mva byancanze
ariko mfunga abiwabona amagadamu konzi ko bakunze kugira umunwa n'iki n'iki na magambo yasohotse ya na yabibabwiye nyuma nagiye nabwiye turagera kuri etape yo kujya kubwira no kwamabwe ko mwana wawe nawe yeje mu mahanga eh twaki ubwo nibwo natashye mu rugo n'idukapu ndagenda komanga ntabwo wateguje ko ngiye no kuza wahise ugenda n'udukapu uyu ntagiye wabi najya nase mbatungura kuko nayo nshobora ko nimbabwira ko ngiye kuza barambwira ko n'abari benshi batari bubone ko nari bubona ndabizi bakubwira ngo urabona ngo nuza yaraje ngo hano hari uburiri n'iki n'iki ngo ntidufite ntitwahakwirwa ndabatungura nishaka ngo inama mu ntebe wahise ubinjirana sembirana bumva ndakomanzi ngawe ya n'ibiti noneho bagira ngo nuko nje kubasura ngarutse kubasura nyine mu rugo bisanzwe biri aho ngaho nko mu masaha ndahita ngenda nanjye nakwamye sinababwira ko nyine ibintu bimeze tuzanirira ku kavange ibyo bayatezaga avange k'igitoki karimo na sodo karyoha gute nkako nari nkumbuye no kukarya ibyo bivaho turicaye icyo gihe mu nyogokuru wanjye yakundaga gutega ibyo akanywa n'icyayi icyo gihe bari batetse ngo imba ari nk'icyayi cyanywa cy'amata ya soya bamayije icyayi mbicaye ubwo tante ahita banywa gusa abaya ni ngiye ngiye kuryama rero izi mba mfite akazi ngo nugenda bwo nasaba ngo turi kumwe azi ko ugiye kugenda azi ngo nyine naje kubasura ndi bugende aba aracomoza ajya kuryama noneho kati nawe ubwo kazini wanjye nawe arasezera asigara nyogokuru nyogokuru we nyine iyo maze kurya ahita ashoma ishapure ntabwo ari umusilamu we ngiye by'isilamu by'isilamu reka mbikomora kwa mama wanjye kwa papa we ntabwo ari abasilamu kwa mama n'abisilamu ubwo ntuza umukecuru ntunga ahandi agiye gusoma ishapure cyane ndabona nasi mutekereza ku bintu bimeze aravuga ati ye ariko ntabwo yatangajwe n'uko nje yatangajwe n'uburyo nuhereje umugore nyine ubugande kuki namubwiye ko twari no kuza kuba mu rugo bakaba baduhereje wenda nk'igikoni bakakidukorera neza ndamyanzi rero nuko byagenze nahise muhereza ubugande kwa mama ntakundi ahita ahamagara peti furere aramubwira ati tunganya aho ngaho muze ko waryama ahita afata akamatera agiraga mu cyumba kanini ubwo yahitaga akaduhereza ngo ariko tuza kuryamaho nkajya nishyura numva mfite igisebo numva mfite umugore wanjye ideni ibintu nyine just nkoze ntabwo bibaho pe kohereza umugore wenyine kubera ubuzima bukunaniye tu ari nanjye ubitegereza n'amadeni yanjye ntishoyemo imana y'ubugoryi bwanjye we kubana nanjye mu bukene yari abimengereye nta kibazo dore nguyu ibaze ko twamaranye imyaka itatu niba atari itanu naramugurira umwenda yo naranamusukisha amafaranga yose direde namusukije ukaza mu myaka itatu namusukije direde yarambye ati basi niba amafaranga bikuwe barushakira n'umuri 2025 uyahigwe ndakwiye wakishije ukuboko inyuma gutyo ukamufata ariko ubaye ute nuko agiye kumbona uri kumva ntacyo nta ngufu nyinshi arambye ngo basi ngo nsobanurire amafaranga ukuntu umubiri ubuze kugenda ngo urabona gutya naguteshaga umutwe nk'uko amafaranga ari ngombwa kwisukisha nyine n'iki ukanayagura nishyiraho direde ngende ubwihangane zimara imyaka myinshi turabe kiyo cyo kujya kivuye mu nzira ndavuga ngo oke ndayahiga ndayamuheze direde zimara imyaka itatu zigera zikajya zinapfuka zihindura byaranze nyine imyenda imyaka itanu nayo imaze yambara imyenda yavanye iwabo akandi kantu arigihe twagiye twavuye kubyara yambwiye ati basuze kugerageza ahangaha waravuye ngo nze kugerageza ngaho ngo mushakire ngo nk'umugabo nyine ngo ngerageze ngo nshake nk'igitenge basi ngo nayo kwa muganga yambaye igitenge basi ngo imyenda mushake tu narahize ndabura mbura amafaranga ura amafaranga y'igitenge yabura igitenge nyine ngo ave kwa muganga yari yabinsabye yambwiye ati basi mbabarira ndabizi n'amafaranga ugerageze nk'umugabo uze gushaka amafaranga uraguramo igitenge niyo cyaba icya bitanu cyangwa icya bingari kumve kwa muganga ari akantu gashyashya nyine nanjye nambaye nk'umumama wabyaye ndanashyira ndaza kubigukorera mpayiga amafaranga biranga nayo kuvana kwa muganga biba ikibazo ndavuga ati ndapfuye yatashye mu rugo yandakariye kigenda byibuka nyine
ariko nyine ntiyabigira impamvu nyine icyo gihe byarabiranye kuko dufite principe y'uko uko twarakanya koze ntabwo bigomba kurenza uwo munsi kuko twe tuzi ko tuba dushaka ko nimba turi kuwa mbere imana ifite ukuntu yaremye umunsi wo kuwa mbere n'uwo kuwa kabiri ntabwo bihura bica bwitwa ejo ikibazo twageremye kuwa mbere ntabwo kijya kijya kuwa kabiri abatashi wababaye sibyuka ku icyo gihe uwo munsi biba bigomba kwita birangiye ikibazo twagiranye arababara byatayanga no kumvugisha avuye kwa muganga niturira kandi agakinisha ya saha saa kumi ebyiri twahanye ibigomba kubyirengagiza uko byagenda kose arabyirengagiza nyine ku isaha azamugira nyine ntabwo wemerewe gukomeza kurakara ariko njye nararize pe umunsi nararize nagiye hanze ndarira shere kuko narabimusinyije ko ndi gukora ibintu nabyo birana n'igitenge cya biringana cyarananiye nyine kuko yarambwiye shere tumaranye imyaka ingahe tumaranye amezi angahe nta gitenge ko uyu mbwa yaragiye kujya kubyara basi ugerageze ungurire agatenge nimve kwa muganga nkambaye ntange ngaragare nyine basi nk'umumama nyine wabyaye ndabimusezeranije birananira ubugoryi bwanjye njya hanze ndarira sha n'umwahobwari umuti w'ikibazo ubuzima aho ngaho twavuye n'ikera nyine mu byo kubyara nibwo nagiye mu rugo kwa nyogukuru habura iminsi mike ngo nzajya i Bugande musangeyo bahita bafunga imipaka cya gihe bafunga imipaka agaruka gute uhita wabaye utekira mani tuzi ubufaranga buza gute nyine ngiye kugira nyine ndakomeza mu buzima noneho iyi myaka itatu yashize narajya kumureba i Bugande ariwe wibana nayo imyaka itatu narajya kumureba bigera aho ngaho no kumuhamagara najya mushyiramo amayinite y'igihumbi nkavuga ngo shiri mumeze mute umwana ameze ate umwana we ameze amayinite akahita ashyiraho y'igihumbi kandi igihumbi kukibona bro byaramvunaga icyo gihe n'akazi noneho ntabwo mashini bari barazinyambuye nazo mu mafaranga bari bazigwatiriye uri kumva na ka gasidiyo kamagaga igihumbi nako bari barakajyanye nyine mu bantu batwaraga ibintu uretse gashamu ugeze Uganda ko mbona uri umukobwa mwiza n'abagande bagira amafaranga ntibaguteretse wowe kugira ngo bagutware usize yanike nyine w'inzererezi yakunaniwe yatwaye amadeni ntabwo byabura baraguteretaga ntabwo byabura ariko nyine yarabyirindaga twakomeje yanike yego noneho ku Bugande birananira ubwo ngiye kugenda simbuka agende basi sitori njya guhiga noneho sasa bya nyabyo yarambwiye ati ibyo ukora byose ushaka ukuntu tuza kuvugana nshaka ukuntu tuvugana nshatse ukuntu tuvugana arambwira ni uracyankunda nicyo jambo wisubira ko utana nambaza ngo umeze ute ujya shira uracyankunda kuko urumara nanjye gukina n'udufilime n'iki byose barakujya bumvira ukuntu ubwo nabaye umusitari ubwo naje kumuta i Bugande nyine ngo yibagirwe noneho yakubitaho n'imyaka itatu ushize najya kumureba agahita abikomvima ko nagiye kumutayo yaraguhamagaye arakubaza nicyo yakubajije ati uracyankunda yaba sheri uracyankunda yavuze ngo hano undabaye wi sheri uracyankunda tuvuga ati icyo kintu n'ikibazo nyabacyumbajije ubwo ngubwo ahita ajya aravuga reba waje kunanga n'ujya unamamagara basi yawe wanamamagara kuko njyewe nashiraga amayinite y'igihumbi agahita ashira duhuma nkavuga amafaranga igihumbi ejo nzi ko bazansaba ibihumbi bibiri magana atanu byo kurya byaruta nkayaboherereza mukayaryamo aho kugira ngo njye nguhamagara tuvugane amagambo angahe basi nkanyuzamo nyuma y'ibyumweru bingahe nkaguhamagara bakamya ati basi njyewe n'ubwo wenda ndi hano ntacyo bintu wayenda bizuri guhiga ubuzima basi ujye ugerageza unamvuge nabyo bikanga kubera nyine amayinite yarahenda icyo gihe ibaze ko ari imbaraga nk'ukwezi atambugisha yago iyi nzi kayireke barambagariye ibyo ngibyo abakobwa birabakomera ibyo bishoboye umukobwa abakobwa bake kumara icyumweru utamuvugishije byonyine ukabyitwa ko urukundo ni ukurwubaka rw'ino minsi we yamaraga namara gukwezi namuvugisha du ibyo aho ufite umugore panaka nimba ukinkunda nimba ukimfata nk'umugore wawe mu kwa gatanu ntibizagere utaramvana hano hantu tugashyirira ubuzima ujya pe papa mari ntwese avuga papa mari noneho aho bigeze basi
njewe sinzi cyo ndi gukorana hano nawe bazi imyaka 3 tutarajya kureba umuntu no kumuvugisha ari ikibazo kandi utangiye gutwika kiramani wa kira eh nanjye byabita bitaraza nabwo tangije ahita nakupa aho hari before tutarahura yari we nawe oh hari before ahita nakupa ariko bana isengera nicara na nyogokuru wanjye mu bitekereza ibintu ikintu bimeze nyogokuru wanjye nawe bice bibera ngaho nibyo kudutunga nyine nago twaburara cyangwa tubwirirwe home ndaravuga tere nta kintu cyenye umva nagufasha kumva no kugira vyo yombire ni bitena amatike y'indege n'ibiki byose paka yari gifunze icyo gihe nahise nkurikira rero nahise nicara ndatekereza ndavuga nubwo nahise ngenda mbwira Nyakso ndamubwira ati Nyakso rero nkukomeza kugukorera ibiceri ntabwo biri kuboneka ngo mbashe guhura natunga umugore wanjye ubwo wari ugikorera Nyakso uri umuyede wa Nyakso muri filime rero ntabwo biraza gukomeza gushoboka ko ndi gukomeza kugusavinga kandi nkeneye ko umugore wanjye araza Nyakso arambwira ati nusuraza kubigenza gute ariko bajya bambwira ngo Nyakso arumvikana cyane cyanjye yambereye inshuti byatari niyo mpamvu none mu bukwe namuhaye gift bajya bambwira abantu benshi nanjye kumva na Kayisha kigeze kumbwira ndi Nyakso ni umuntu wumvikana cyane noneho Nyakso arambwira toke nusukuntu ugiye kubigenza kandi ufite boro ya Big Mind kera Big Mind bari abantu bayibonye vuba ariko yari ya kera icyo gihe yacaga kwa nanjye arambwira ati rero ukuntu ugiye kubigenza ugiye kujya nyine bose bari hariya muterateranye amafaranga bazana igihumbi umukora ku gafite akavamo ibiceri ndagenda nabitimbi tekinika abapeti n'abapeti ntabwo bari kubyumva mpita negera mu zose Mr. X nanamushimira nayo ko ari mu bantu nyine batumye mbo uyu nguyu kano kanya mpita negera ndabagatse mu zose niho bazamuye Nyakso nanjye wenda yandemera ndagenda namira mu gitekerezo nigeza nca amazi pe kandi nanyu umupeti nanyu wano kuno muri filime abantu babakina mu kona ari umupeti utarafatisha nyine uraho ngaho yari wowe nyine nanyu narafatisha nyine nanyu urumva urakinaga kwa nyese kuntu byari biraho nyine icyo gihe ba press ari bo bagiyeho na ba party no wari bo nyine abantu babarenze genda aho ngaho inyuma mu bigori nyine nari wa muntu nyine muri nari inkingi ya mwamba kwa muri filime ukuntu ari umuntu ngo muri filime mbuze nsabi bya bikibazo mbuze bitatu cyangwa nyambo cyangwa se peri cyangwa nyine abantu babura muri filime nyine bikaba ikibazo ngera muri cyo gihe wa muntu wabura ntihagire ikibazo kibo ndabibona noneho mita amazo sahita nyemerera ko turi bukore filime araza ndayidirectinga cyo nyine na Dave wayikinnye niyo mu mwambaro wakinnye filime nanditse Dave sima bona babonye ariyo nahaye kado nyine ko niwe muntu wa mbere wakinnye igitekerezo cyanjye cya mbere filime tuyishyira kuri channel ya Jay Squeezer nawe ndamushimira ko yaremeye ko filime yacu Jay Squeezer wa mpango cyoje nawe yari atwemereye kabisa nshishaho filime yanjye ya mbere nakina nshagize atananyiyemeye atananyiriye Jay Squeezer biyo sometimes ajya agira umutima muzima yataravanga iyo Jay Squeezer ataravanga amafoto buriya bari umuntu mwiza uri kuva du ibyo bivaho filime nyine kavamo tuvyize turango aho nago nyine buriya filime iri muri views mu 50 nta kintu bayakomarira pe kumva kavamo tuvyize 20 naho ngaho nani tikeza abakenyezi bazirimo mu 20 twa views uko izo 20 babyinjiza nyumba 15 biranga ariko amatariki madamu yamaye ko yambye mu kwa gatanu ibindi turi nko mu kwa kabiri mbatari mu kwa mbere ndabyibuka mbona matari hafi kugira mitanicheza muzose namubaza amuzo ndaza gukora iki cyo gerejisi yakubitaga amafilime nyine yabujya gisirikari n'iki byose nkabona ari kugira amamiliyoni ndabazi abandi bana ko kibari kubikora bikabahira nge ndabura iki arambira ati rero kiramani nago nari negereje uzambariza icyo kibazo nago urisobanukirwa ndamaze ushatse kuvuga iki ntago uramenya wowe wa nyawe ari murakubwira Mr. X amuzose ndamuze nge wa nyawe ninde ati rero icyo nicyo nshaka kugenda ukafata umwanya mu rugo ukicara ukabanza ukamenya nge ndinde ukabanza ukamenya wowe wa nyawe numara kwisobanukirwa ukimenya bizakuba naragenda nshira mu rugo na Petit Fred kwa Claude nayo nshaka kukabaraza twavuye kuri ako kabaraza saa 8
naho nandikiye filime yanjye ya mbere nanone njyanye ndi bukine ya mbere nanditse ni The Voice ya kabiri njye ndi bukine no zaza ndishanga yamubaza ngo ndinde agaseka ndinde buri Yannick ngo yana uko ngo rikiramane ko rikiramane yagiye kumenyekana nyine ngo uko rikiramane yatu yabambiye nyine ngo mbanze nimenye ngo ndinde ahamya ati byo ni biranchanze ndicara ndwana no kumenya ngo ndinde biranchanga nuno buretse gato kira hari tatuaje Shamsa afite abantu urashaka kumenya ngo ni iki ngo ni iki koko mananye tatua ndumwe zimwe bidashobora kunjaho poketi iherena ngo zanyo gushunguza za gutya jewe mu mutwe wanje ni numu papa uyubaze nyine ni urugero ni kumuhereza urugero n'umugore wanje rero nagashobora yego kutatua sina ihina yabyo abanyarwanda kazi nabyo bazi izo n'abasilamu tujya twisiga ina cyane cyane iyo umukobwa avuye mu rukwe ni ihina nabwo ari tatu nabwo ari tatu waje isanzwe mu basilamu ni reba yishyizeho tatu waje ariko nta kintu kibaho cyatuma nkwanga uziko nanjye natatuwaje ngira reka ibyo nana hantu nigeze kwikunda nzajya kubonana n'Imana imbaza ngo ibi ni ibiki nigiye kwitakaho kwakomeje noneho ndicara ndi kwibaza ngo ndinde nza gusanga nyine gufata rori imwe ariko agahina kararyoshye nka Shamusaburiya nijoro burimo murabikora yakisije ubu byo kirereye urukundo nza gusanga nyine kubanza nkaba umuntu umwe urumva cyo nyine nakina nazaga nkakina ndi uyu umuryango ngira kwakira niyo nguyu nyine nsanga ntabwo nubwo ndi umukinnyi ariko ndi umukinnyi wuhe ndinde nyine nibavuga kiramani umuntu arumva nde byambira ngo ndibuze kuza kumenya ndavuga ni usobanura mu mugani ubaka kanya tubaje dumba tatumye dumba n'umufluenza gutyo sibyo tubajije Shemusa dushobora kuvuga ko Shemusa n'umugore wa kiramani bakina n'amafilime ibintu nyine nari mu wa muntu ukina ariko muri filime naca mu bunumenye ngo ninde karakteri ya niyi ndavuga ko none yo gukora ngiye gukriya karakteri sasa yego nataka creating umuntu sasa w'uburakari nabaje ndareba nyine niye role nigeze gukina abantu bakayishimira cyane kurusha izindi nsanga role nakinaga ni role zose zanjye zabaga ari ziri seri nkaza nkubita abanyakso ndi papa wabo uri seri n'ibyo ndabaga taka nimba ariho hantu basasa bazi cyane niho ngiye gushira imbaraga mita nshira imbaraga aho ngaho sasa ushishura regis reka tubyite gutyo kumva abantu mubyita kubishishura ni sinzi nimba nawe azabibabwira njyewe nyina boro ya mbere ya gisirikare jisi yari ataranazikina ndanabyuka icyo gihe nako si ngombwa ibyo tubivemo nuko abantu babumva nyine namushishuye kandi ngenzi ko namushishuye nawe abizi nawe kuko nawe arabizi ahubwo nuko we njyokeje kwa nyakisi nibyo nakubwiraga nyine naramenya ngo njyewe wanyawe bakajya bampindurira noneho we abigumamo aba ari cyo kintu ashyira imbere cyane ajya ashyiramo imbaraga cyane aba ari ikintu mumumenyamo nyine niyo dasi wayi ni ukubikina kwanjye n'ubundi byasaga nkaho kumushishura nyine ariko ntacyo reka tubyite gutyo mbashishuye regisi mumitanza nanjye sasa n'umusirikare ariko usanga njye ni wundi utuntu tw'udusirikare twanjye ngomba kuba biza bitandukanye nkashyiramo udukabyo nyine two kwambara ikoti narikozeho umpita akazi katajugunya ikoti nkaryirukanka na nyatari ryambara narikozeho bakajugunya nyine yazanye igikabyo cyo mu bifirime z'ibihimba abantu bajya batangira gukunda utuntu twa nyine nayo yari innovation nyine batari bamenyereye noneho mbona ntabwo hasi haburaga amezi abiri mbona nta kintu biri kumara nabyo ndavuga ni se none ko nabwo ndi kubiza nambara amakoti nayo ikoze nkabona nariko bita ari gutanga amafaranga ubu buri burarwana n'udufaranga kugira ngo Shemusa agaruke ntabwo uzi uwuriwe wa gatanu ko nimba namugaruye mu Rwanda azaba atakiri umugore wanjye yari yagushyize ku gapureshi ibyo bivaho nibwo nongeye nishirambaza muzusi kugira ngo n'amafaranga biraza gusaba iki hanyereka muri dashibodi telemovido filime uri gukora amafaranga turi kwinjiza amafaranga y'amatike kuko yamaze 15 kuri tariki icyo gihe byo gukoresha
kama tiche no kujia jose kwa jaga mwumbe shumna bitano. Nano, ndavunya toke nama nibaru kongo vimezi, njie kuichara iminsi itano. Ndaza kurijama kani ngomba ukora video kajire milioni. Bara ansek. Anye ndekoni hizi yu ni chenga techele zara. Na raje ndarijama nda techele banza ngura firme zose ziri mu gihugu ndazireba. Ndeba pati. Tino ndeba nyakso ndeba rejisi ndeba yu akurana baza bandi ndeba wamenya ndeba pusafa. Ndavuga na oke. Okay. Awanu bose bakora gutya. Ndabanza ndabiga ni ikichibuga nyine ngiye gukoreramo. Ndavuga tuke nimba abantu bose bakora gutya no cyase ngiye nyine kuza nduyo. Ndego nase ngora filime ya mbere. Nitambira muzose filime izagira miliyoni. Na King icyo genda byibuka. Barongera baraseka. Ndicara ndituriza. Iti nsebye ashaka kwezi kwa mbere kubitumba 70. Ndavuga ati nahiye hano. Nitambira dusubire kuri tele ya kabiri ndibuka iraza kugira miliyoni. Subira kuri tele. Sikuko naciye mu rwo na nyogukuru. Kwa kunyiye wazi umuntu nyine agitangira gukora filime kiwe yari yo filime yange ya mbere nishiraga ndeba udukoment ndeba abantu bagera filime zange bajye bona ko buri comment banditse mba ndi kuyireba nanubu byarangukiyemo na comment ushobora kwandika kuri filime yange gusinyimenye mba nayibonye nana ya na like nice giye kureba udukoment segeze mbona filime ifite ibihumbi 300 tufuka filime kare navuye ifite ibihumbi 70 igize 300 gute ahubwo nabwo shemose katumaze kongera kuvugana ambaza aho bigeze Tamuya nshiri nako bimeze pe ndabona mu kwa gatano utazaza wihangane. Aravuga toke shiri nakundi nyine wikwistressa. Ndabyumva ko muri misi na imaze misi ndamuvugishaho. Ko impavu yabimbwiye yari umujinya uko najya. Uretse gatoke. Ese sha we muri Uganda uretse kuba warashize kuri kira kugira ngo akuza de wowe wari ubaye hute. Seriye karinde yende nawe. Urumva zabifata undi munsi nawe. Nawe ubi imyaka 3 maze mu Buganda urumva atakubwira. Siye ko byo yari babaje cyane kurusha yanjye. Nawe wari ubabaje nkakira. Yego ko yari babaje cyane kurusha yanjye. Twagiye reka tumwihorera ubwo umuntu ubu wayumvise. Ubwo nibwo namaze kuvugana na Shemusa amaze kumukurira nyine agahukunya reka mbivuga gutyo n'urangiye kubivuga. Ntabwo bishoboka nyine byanze ko yarasigaye amezi abiri gusa. Nibwo nicaye muri saro uri mugoroba ngiye kubona mbona filime igeze 300 kandi navuyeho kare ifite 71 mpita mbamugara muzose namwe ati mubonye filime ahantu igeze ati nabibonye nabwo utanze no kubibona ati kabaye ndicara mba ndariye nsubiyeho nsanga igeze 500 nari metero 30 iciyemo dumba filime iryo joro yaraye yuje miliyoni muri joro rimwe ivuye ku 100 arimo araruga Uganda numvaze ibyo yarari mu gogo yarayujuje miliyoni ndavuga ati birabaye bitangiye kwa muzose icyo gihe nayo byahise ngurira ngo dendo ngo n'igicupa cya koka kinini ngo icyoro birye wowe wenyine ngo nuhaga ngo nubwo abandi bari bubone kuryaho nicyora ndabifeka inyana umva ibyishimo biramfashe mutoya turi rero tujye gukora n'izindi ndazifite uzarebe uzi ko iyo utwitse uzare umpeti wese uziko atajya atarafatisha nugira imana ukagira akantu kamwe gafatisha nago uzamenya aho ibitekerezo biziba biri kuva man icyo gihe borozo zakurikiyeho zirakoraga filime kagira 170,000 civi please wapereze mu cyane na uyu mupeleke si ndiyo na uyu tena mu mbebe wa urukumva noneho filime mutara tujye gukora n'izindi filime twase tumanuka tujya gukora izindi filime njya na King dufite celebration ya miliyoni ndakora nayo tuyishizeho ihite kubita miliyoni icyo gihe nakoraga filime zose zikaza ziri mu mamiliyoni mbona navuga ngo ni Imana yagiraga ngo just yabo atari kinyine umugore yamaye agere bibe nawe baza kugira ukora filime uzi ko nakoraga filime yagira 500,000 umva na Afropins nagira ikibazo fibaze mu gihe 500,000 bya viewership umve wa Afropins umfite ikibazo bya bibaho nubwo akona agatiko kari hejuru cyane nabwo nubwo zagiraga izo views kuko nubwo njye mbishaka na yangura video zigira ama miliyoni gusa ko nzi buryo bazikora ariko na amafaranga zigira zira video ndabizi na amafaranga zigira cyesari byaga twiko gusa ngiye nabishaka video yange yagira 500,000 ariko na amafaranga urushura kugira 500,000 abantu banabyumva hano umuntu ashaka kuba afite views 500,000 ngiye mfite 100,000 nka murusha kwinjiza amafaranga nshobora no kugira 10,000
bya views ufite 300,000 nkakurusha kwinjiza amafaranga biterwa n'uburyo ukora mizo video zawe nabyo bwo nzabintu ni nk'ibiganiro ni nk'ahantu ubonye dumba mu kiganiro mu byabindi ngo kwa isimbi barambwiye ngo ikiganiro cyose kiri ku isura yanjye ngo uremo muri amafaranga menshi muri dashboard no gupfa kureba dumba ukuntu bimeze se tubibasobanura none tuzabasobanura none tuzabifatira umwanya wabyo wenda bafite ama YouTube cyangwa bashaka kuyashinga bamenye uburyo bazabikora mwebwe mugende mumenye ko ahantu mwabonye isura ya dumba baba binjiza amafaranga menshi nyinyine bora naga ibiganiro byose byinjiza amafaranga amwe na filime zose zinego zinjiza amafaranga amwe na nubwo filime ko ifite views nyinshi ariko ibinganya amafaranga n'indi nyine ushobora gusanga wenda nk'urugero ngira views nyinshi kandi imisoro no kwinjiza amafaranga cyangwa se wenda nkandeze nka Dave cyangwa se Rob ngo niyo mpamvu sabe ngo yakuye kirara mu biganiro ngo aramwirukana n'uza ngo ntiyinjizaga kuri dashboard nta nyine nago buri filime zose nago uko bigenda zose nyinjiza nyine Mugurangi baza kirizuri. Turi kugendana. Bazani. Ndabona se video ko turukora video zifite amamiliyoni nyine ahantu hose ibintu bimeze neza. Amafaranga bimeze bite? Mana ukagisanga wenda twinjiza nka miliyoni nk'ebyiri cyangwa se imwe n'igice. Miliyoni zitangiye kwinjira Shemusa yarageze he? Yarakiri Bugande. Ubwo niko amuzose akajya mpemba 300,000 cyangwa asanga 200,000 ngumva nafataga 30%. Noneho mbona ayo mafaranga ntabwo ari bugarura umugore nubwo yamuzose yese ndagira ikintu kiraka kuri Kigali Nation kwandakaza Fisto nyine yari sinzi akabona nari nakoze aragakunda byatarahita munsi abatuye umutipe ndamushaka najya muri filime aramuma amuma nawe tuvugana ibya pourcentage yumva ngo aribyo bimworoheye mitankora filime yitwaga Major Series iriya kana kaboro ka majoro nyine niyo katurutse kuri iyo seri nakoze mitankora iyo Major Series nayo itangiye kugira 500,000 mana nayo ifite umugisha w'amaviews nakubwira ikubita 500,000 ikubita miliyoni ikubita iki afite bibonye tugereraho se musaza agaruka nyine naho ngaho nyine ndahageze rwandi kuri 95 ngaho kugira ngo ikubita 500,000 n'ofista abonye filime iri gutwika akajya abona ari kumwe 200,000 akavuga ati filime byanze bikunze iri gutwika ahita amamagara ati filime kugira nyigure urumva nyine kwapfa yamemaga 300,000 nawe na 40 ku ati filime mugira ngo ibi yanje yego ugiyikora nge nguhemba ariko ari yanje copyright ari yanje turabigenza gute arambiye namwe turama miliyoni se ahita yima yihuta ubwo nanye miliyoni numvaga ari ibintu bitabaho urumva nyine umuntu utarutungaga no 500,000 ngo byoreze umugore dari ikibazo kumbira ngo maye miliyoni numva ni ibintu bitabaho nyine akingurita miliyoni ako kanya amuzose nawe ese ame 300,000 byo kuri Kiramani urumva nakoraga kibori yitwa Kiramani niyitwa Major Series Major Series miliyoni yanjye barayimereza yananyeje kuri telefone kuyibikuza bangasa 900,000 icyo genda byibuka ubwo nibwo amuzose nawe ese amereza umushahara wanjye tukaba tugize amataki yo guhembwa mitangire miliyoni 1,300,000 ako kanya muri iryo joro umudiaspora atamamagara arambwira ngo ndashaka numvisha uvuga ko ngujya wandika ngo ibitabo nyine rukundo ngiye umuntu ambwira nkaho ushobora kumbwira story yawe none kugirize kuryoha numva uri kumbwira story yawe nyine y'ibintu waciyemo avuga ati story yawe ntabwo abantu bari buyirebe wowe wenyine bareba ngo inkuru yawe birasaba ko tudushiremo wenda nk'undi muntu w'inshuti yawe nawe undi buzima ari gucamo ujya tujye tuvangira story yawe tuvangire n'iyahandi none nkahita numva story yawe nkamuvangira muri izindi ziraza gutuma inkuru y'izaryoha tubona njya mbikora nabyo bijya byumva amafaranga nyine menshi ubwo mutipe atambwira gucyo mbimukora na muci 400,000 iyo joro yahise abyohereza sije kuheje 380 nago heje 400 menya ari umukanadi ariko icyo gihe cyabaye habura icyumweru kugira ngo shemusaze mpitamo n'ibiceri bingana buryo miliyoni itiza uwo muntu ahitaza haza n'undi amuzose barampembye mpita mpamagara Ibugande icyo gihe niyemeye byatari numva nyine ndavuga ati mana urakoze hano nkureba ibitangaza mitambwira mu mezi umugore wanjye bajya kumushaka rwose asundi wari urihe bajya kumushaka warababwiye ati warabahamagara bagati mumpereze umugore wanjye kata nari mfite miliyoni hafi 2 n'igice wowe wari kuzi kubona ayo mafaranga habura icyumweru umugore yaguhaye habura icyumweru mpitamo mpamagara ati shiri uzi n'ikindi ejo uzaza uya mutabiri kunyinisha ngo ubwiza ukuri ngo ejo uzaza
nako wenda ejo bishobora kugorana abankubeshye ariko amatike yangiye kuyereza bwira mama mubara amatike araza biraza gusaba ngo yamugere mu Rwanda hanyuma nyohereze kuwa kangahe muzaza cyangwa mwaza ejo mwaza ryari muzaza batabajya gushaka mama mama yumva ntago bibaho nyine ko nayo bumva kuva ikotege indege bya bonava hawantu byari bigoye atamya ndi biragusaba umbi nk'amagana 3400 mitanyohereza ku kanya kuri tenwa mu mwitonze mu mwire kunda yohereza mitanyohereza uravuga lockdown oya muri nuzi cyiba imipaka y'igifunze nyine imipaka ifunze bagomba gutega indege eh ubyimbitike indege eh mitambyimbitike ndabohereza nawe tugushake kusunda eh mitangenda mitanjya eve mitangoze shakazo nase mona kazi 180 mitangira imana ndakabona mitanyishura amezi nk'atanu nitamushira eve nshasha mitashiramo televiziyo akabati bitandu byose mbishiramo mitanisha ntegereza umugore wanjye kaza ariko nari mfite amaseko bro manzi imyaka 3 nabona umugore cyamusa taraza ubwo wakoze inzura yibona vuba vuba n'ibiki byose ushiramo n'intebe cyamusa taraza yarataraza ubwo cyamusa sasa umunsi wo kuzanyirizina uwo munsi nago nigeze niwe mfite amatsiko yo kumubona fukase asigaye asate amazi bugane nago yamuhinduye umwana wanjye ameze ati numva mfite amatsiko ya danje ubwo cyamusa abaraje bapakenye baparitsa ngo hepfo yo kwanjye gukuru wanjye neza ko nyo kurwanjye nziye iba ku muhanda neza nyine nago uri muduka ni ku muhanda neza nyine ibi papa moti baparika aho ngaho twahoberanye nk'isaha ngira ngo niba 5:30 kwanze turi kurira ndabyoka jamari kesa baje mu kuko wabaye wundi sibyo ngo pa ngo wabaye wundi ndamuzi se kombere ko wabaye wundi ushatse kuvuga iki nyine ngari kubona ko yaguye musize atareka kubonye kintu nashimiye imana umpeto yari akinyibuka umupeto yakwibuka yari akwibukaga yaranyibuka kwese ambaza ngo pa ko wabaye wundi nyine wewe rero reka nkubwire reka nkubwire iyo umupeto akikwibuka ukemenyesha ko mama wagukunda ukabona umupeto ntabwo akikwibuka umugore akaba kubesha besha ngo ndagukunda byange abamubwira ngo cyasko yegera nimbwa ubwo tuba turamanutse sasa tugera mu rugo dore nguyu nimba ari ubyivugira nimba nibukomeza ngabivuga kugira ngo yemere yuko inzu kubona twa tujye mu nzu y'amakaro harimo flat harimo intebe n'abaguzi n'ibizimbi 100 nicyo gihe ndabyibuka na 150 nayo sinshashuka nyine kugira byizere nyine ku byo bintu ahantu ari wanje byabaye ikibazo byamufashe nk'icyumweru kumva yagiye ubugande tuba mu nzu ibikuta bigwa barimo baratwara intebe batwara amatapi nawe ari aho ngaho yari inze adafite uko ameze kashamburete rero kugira ngo yizere yuko ahantu turi kuba ari iwe dore ngo yanze kubyizera twaheze turyama atari kubyizera ndabizi nanjye nanjye ari ukuntu ari ukuntu kera reka aho hari noneho akantu kajyaga kanyica mu bindi nyiza iposho iposho ryari hindutse akansigira 5,000 bwa mbere yansigira 5,000 biranungura nkajya nanga ko byemera n'ubwo bwa mbere yansigira namwe si aya mafaranga nayiki ngira ngo nayo umuntu uri buze nkayamuha nanga ku byemera neza ni namwe ati ni iposho bagwa gitano akagenda akavuga ati cyo ngicyo nizo guha hamwe n'iki n'iki kuruva mbere nasigaga 2,500 mbere kajya mu gande yabikoresha nabitugaserera nkombye ati nyirumva nawe mbaga 2,500 nawe mbaga 2,500 akabiri nabyo siga giposho nyine urumva kukazi nkagenda n'amaguru umugati tutazi nk'umugati ngo niki tutazi ibintu by'isukari ngo ni ibiki nasanga yakoresha nabi nkombye ati ngamba rumbwira niyo mafaranga membwa nkuyu yakoresha nabi biraza kugenda bite kwira abona rero musigira 5,000 nimaze kumusigira 5,000 ejo nongera musigira ibindi yaragera abijera muri cya gihe kera nyimusigira 5,000 nabwo biramushanga ko yumvaga nyine ubwo musigira 5,000 naze agomba kuyakoresha aho kabiri abona musigira ibindi 5,000 ahita amaza ngo amafaranga musigira yose ubwo nayiki oya narakubaje ngo aya mafaranga yose uri kuma nayiki eh ngo yose uri kuma nayiki ndabwiye ati ni amafaranga y'iposho ukandi ejo urambaye nandi beti ubwo mitama yakoresheje ute kuruva mbere namusigiraga 5,000 wowe se yumva ko ugomba kujya gukoresheje ngira ubwo kuko ni ibintu byari byaruriye none bitagiye bitagihindutse nka mbere nkubaza uburyo yakoresheje ariko urumva nk'umugore
niwe yaravuye Buganda inzara ari yose yaraje kujira ikintu cyitwa amafaranga make yanyine ubwo bivaho abana nahanye mayoneze imita nahanye friti kamagi oya cyane mayoneze ye nana mayoneze nana gafriti kamagi na brebi cyo genda byiboka nini ubure nyina ubundi nzu nyinjira mu nzu nabanje kugira ngo wenda ni nk'inzu yatiriye wenda yo kugira ngo abanyicejemo nyine mbanze ntuzi cyo ubwenge wenda uvuga ati next week hari ayandi makuru azaza aha nanze kubyemera pe namaze nk'iminsi nk'ingahe nanze kubyemera ubu byibye mayoneze na breba n'iki byose n'imigati ubwo ako mu ijoro rya mbere twaraye ari kumata ibibazo ngo nimba naramuciye inyuma aha jane byabura ntabwo byabura sinzahubwo abakobwa baba babishakira iki uragira ngo twabikubwira anjye nabimwemereye ariko rero njyewe ndi ikigori uzi ko njyewe najyaga nabivuga ni nawe byansenyeye njyewe rero nabimwemereye oya kuri ubu hamwe na Vestine Protax mwongeye kwitabwaho aho Augustine Muganga uzwi nka Vestine ari kubafasha kwa applying amataxi ku buryo bworoshye kandi bwihuse ndetse kandi hamwe na Augustine Muganga reka twibutse ko tugufasha gutura mu nzu ijyanye n'ibyifuzo byawe cyane ko tunagufasha kugura inzu wifuza ndetse no kugurisha inzu yawe sibyo gusa kandi tugufasha no kubona insurance inzu yawe ndetse na insurance imodoka yawe reka kandi nkubwire ko tugufasha no kwiga imodoka mu gihe gito ndetse kandi mu gihe ahuye n'ikibazo cyo gutakaza agafunguzo kawe ibyo nabyo tubigufashamo mu kanya nk'ako guhumbya ku bindi bisobanuro duhamagara kuri nimero ya telefone 502-762-469 cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero ya telefone 0792-98-8240 Vestine Protax ni mutugane tubafashe dukora muri Louisville Kentucky.